none se ubwira mane wamutekeye ni biki wamutekeye ngiye kubwiza ukuri ntago nahinduye gose cyangwa no gora ryinje imwe mane dukore iki rero urumva kumuretse nkwere birumvikana ariko se turamuvuza reka tugere ku muhanda tutege taxi voiture tujye kumuvuriza hano kure ibaze duhuye na cyagisazi mu muhanda hano jiki nture nshaka niki je mbambona Tonny mbona ari umwicanyi maze kona ko ari umwicanyi ntago najya afata amahera yiwe ngo nyage kandi mbona afi kandi mbona kandi mbona afi subu bwishye je kubwa buvuga ngo mora amahera oya Tonny nabonya afise wariye yose ni make tonafise gatima tare nge namufatanye pritase umve mu gikapu cy'ishuri urumva uri yari umwana nsinge nayo je pritase zikoresha iki umve yuko na nahamagara beti ntamubwira makosa y'uri umwana kambira ngo nimurekere mwene wawe fata umwanya wige neza uyu mushinga kumukosora byose yajya ku murongo sekibi sekibi we kambira ngo nimurekere mwene wawe fata umwanya wige neza uyu mushinga kumukosora byose yajya ku murongo nakora ticaje abantu bahabose hanyuma rere abantu bahabose wagira ngo yabahumye amaso nge nsaba ati uyu yaranagiye reka bamuhane yibuza zajya byibuza se kuri musaza wa Betty wa mwumvishije basukumvisha Betty oya Betty tukamukosora Betty mureke ubanze ugahane akuzagane neza nyamwe mukuru uzagane ikibyeshye cha naramwicaje none se uyu mwana ni wa mwicaza asinga umugira inama ngo yumve kireka ninshyiraho igiti azumva nyine icyo giti cyashe ni kubundi bimeze pe niko ngomba kubigenza ebana ndashaka kumukosora ku buryo ubushye ndaruguhaye sibyo uranakana ko mu muryango ufata akanyafu kozeho byibuza ku kanyafu kagira icyo gahindura sibyo hanyuma urebe hanyuma turebe niba kajya ku murongo nibe nawe ata we ngewe ndarezo nange mfite ukuri nibe nawe ntabwo ngira amaranga mutima ndareba eske arajya he aragana he ye iriya myaka ye ni mibi cyane iriya myaka afite ni mibi cyane mibi ni mibi cyane ngiye ku buryo mvuga ati se uyu mwana utangira kwigira gutya ari ni Kigali none uzi ni by'i Kigali ukuntu bimeze ubu ngubu nagera mu cyaro bizagenda gute ubusaho bwazataha u Kigali byarangiye aramuraruye shanibe nawe basi oye ngewe ngenda rezona mfite rezona ntabwo ngira amaranga mutima ndareba iby'ukuri impamvu ngwe nkujyayo nuko byibuze ako kantu washe kumukosora katuma byibuze agabanya amahane no gusuzugura abantu bakuru nanjye meze neza ndanagukumbuye cyane akanye ngi yego rukumbuze ni rwose rukumbuze rugabanye rukumbuze ni rwose ubundi wagiye heho nsize mu rugo ngenye kandi waruzi yuko munsi ntari bukore nagiye mu mujyi kugura amafuta yo kwisigari yari yanshiranye aho kwese ukungangura nkumbuye gute kandi uzi ko Kongwe ari aho ngaho na Emerance aya yabyo nta kibazo Emerance araho yagiye lazima sagenda sinzi ibyo yagiyemo na Kongwe buriya sinabura uburyo mujijisha nkamuhobagiza abanana namwohereza sinzi mboraho mwutuma ndamutuma wenda kugura amafi nyabugogo bana no kumutuma igita aboneka vuba aya ese we agenda nyine ndashaka iyo mutuma kure nambwira ko araho yazi hafi muri kimironko cyangwa iki amweza nk'inyamirambo cyangwa ashaka ibyo mutuma imiti y'abagorozi si muri ibyo mutuma hanyuma agenda aho bagireyo natwe twikorera ibyacu nyine nta kibazo sana arebere kongerageze nihute ariko mutume hakiri kare kandi umutume kure umutume ikintu nyine kitarasa kuboneka vuba kubera ko Kongwe aramutamenye ibyacu noneho twaba tugiye gukarubana oya Kongwe nakajije buriya nta kibazo umuntu ko nta faride agira yatabivuga oya ndamujijisha nanjye ndi umuntu w'umugabo si buri uryo mujijisha ngo agende reka ndanagukumbuye buriya urankorera massage se ndayikora ahubwo mutume mu ntara ntifatanye buze Kongwe nawe uramwanga ngira ngo
Oya so kumwanga ngo Kongwe ndamutinya kuko nta paradagira. Ariko none se ntago nkumbuye. Nani ndagukomboye. Asa amavuta wagiye uyantu. Ukambwira ubwoko bwayo nkajya kuyakuguriraho kugira ngo uve mu rugo. Wase beti kwanza amavuta nisiga ndamutinya gutinya kayakubonana none urumva byaje. Oya, sinje nayazana nk'umwana wagize ndi wowe ugendana na telefone ugenda wiyereka abantu. Ndaganye nane genye samanga nagutinya mba nagutinya. Ano, yagiye udaheruka kuma niko bigenda. Oya. Gabriel yabira twa dukora ni nk'igihango. Cyane kibaza nabwo ari njye kibaza ni wowe. None se kwa kaza kutwaye. Yabira no buryo bwo kwisanzura naho iyo ureka nyene twisanzure. Twibohora. Rekanya chance vuba nyene ndagishaka cyose ndagikora. Okay. Sawura koze rero gira vuba wihute nange urasanga nabirangije ngiye kwinjira mu nzu mbere ka Kongwe nari narambiwe gashaka ko kajya kongorera amafi abwire ko nkeneye umufu cyane wihangane ndaje munata mikanda wungize reka mfata kamoto ngaho mabizu ndayikumbuye oya ndayikuhanje ariko nawe ndayime kuri phone ndayikudaye oya nawe uri gukabye ndayikuhanje basi ahubwo oya ime ngende ikwishyurane mwa sawura koze shere sava bye. Sawa. Naho mukanya sho. Okay. Kakongwe ndagahobagije. Kongwe. Igira hino. Bimeze bite? Kongwe hamagara ugatsinda ariko. Je ngiye kongera amafi. Amafi. Nyabugogo zane yandi bita makayabo. Nyabugogo. Urabaza amafi yitwa makayabo inaha ntagahaba. Haturuka icyangugo ngo genda uzanyirayo. Nuyabura urampamagara umbwire ubwo byanze nagutuma imikeke. Sibyo? Hanyuma numara kuyabona ukimara kuyabona mu ntoki umpamagare mbere yuko uza ndakubwira nibindi ujya kunzanira inyamirambo. Ninda fata telefone uburetse ubwo untegereze nyine ko ndi buguhamagara ndi bukwihamagarire nkaguha indi map ya kabiri ngaho genda. Urazana ikiro? Ikiro kimwe. Sibyo nk'icy'amafi. Ashyira n'umujisho ni kigutokoze gushaka abantu binjije nawe baragwira. Cyangwa kundira ntikabaza byinshi. Tuna mweto cyagera. Senzi yakuyeho nimero. Bebo. Ndabigira nte. Senzi se babana akamaze nongeye nyicishe mu numva bwa nyuma Senzi babana se ubu warimo shifuna umwito cyagiye koko. Yes, hello. Oui, hello. Salama. Na kwaje?
Ni murenzi imeze bitese? Salama muri. None se? Yo. Nari ngeze ha handi nyini wanyu aho aho muba dewo nta uhari imeze bite? Yo. Eh, ko mbona hafunze. Ha dewo nta uhari, nta uhari ari. Nawe nange nako ndi kumubona kandi nange nako ari. Nawe ntabwo urimo? Nange nako mari nange ari ndi mu kupa ndi mu bintu byinshi. Uretse nyine nkubaze dewo se wowe wari he? I'm not going to be able to do it. Aho kukijambo uyu ukunda kurivuga. Iba hano kumunwa. Ubwo ubugomba rugubanza gatekereza. Yego naratekereje ni oya. Kubera ki oya? Ari oya yanjye iravuga gutya. Mu minsi mikeya dufise nyine. Ngiye kukwereka video. Iki. Ni wikange naga ari video irimo ibintu bibi ariko video ngiye kukwereka. Ni video yawe na Tonny. Eh turi kubyina. Ubanza mwarimo ko mabyina. Ariko reka ngukire ari. Je kura we ukumbo ukumbo na gucyana nta ntago njya nkangana. Okay. Ko umiwe kandi wari kuratwenga mukanya. Yego. Video musambana. Ubundi navuze gahoro nako navuze cyane. Kinavuze gakaje. Ijambo gusambana cyari cyo. Livuze iki? Kuri wewe urumva rivuze gute? Uziko njye no kurivuga interison. Ose wategwa isoni n'ibintu wakoze. Kunzi wa filime nyarwanda umva ko arege nyinshi uyu mwaka tukuzane filime nshyashya yitwa Isomo. Yitwa Claudine ariko yise koko mu cyaro abahungu bose aramukunda ariko we yarabyanze atazarongorwa n'umusore uvuye muri Amerika. Aho utazanye isuka ngo uzudufashe undi mwana ntagure biburyo ari kubona tsa namwe kubyo nyinza kwirwa muri no muri no wiye vumbi ngo uri mwiza urabona ndi kuri level yabyo. Ku rundi ruhande Blaise numuteka mitwe agenda beshya abakobwa kare umukire ko yavuye muri Amerika akaba arya amafaranga. I'm going to go to the house. Ah, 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 ah,